kandi udatuma ntekereza byinshi. nakubwiye ngo ubu Uganda mu bitaro ntabariyo. nakubwiye ngo Pasiteri Theo yarakoze imyaka ibaye 2 irenze atabarutse sibyo yarakoze Imana izampa imbaraga nkize n'ubuhamya ndetse bwiza pe nk'ubwe n'umuryango we n'abana be bashobora kuzakomeza kubaho n'abuzukuru be babeshejweho n'ibigwi by'igitsitsi bakomokaho ariko reka twigire inyuma y'amarido ahantu abantu batabona hari abantu badafotogwa nk'uko nabivuze hari abantu badafotogwa imyirondoro yabo udashobora gupfa no kuyishaka ngo uyibone ukaba utayibona ku buryo bapfa ntibahambwe sibyo ku buryo bapfa batapfuye ku buryo bapfa batapfuye abantu mukavugana ukumva amajwi yabo bakaguha amafaranga bakaba bayaguha rwose pe ukabona transifa ukayabona bakajya gukatisha indege ariko ntayo bakatishije buryo ushobora no kujya gushaka muri Rwanda ya cyangwa muri Kenya Airways imyirondoro y'abantu bakakubwira bati abo bagenzi ntabigeze bakandagira mu ndege yacu kandi wajya kubakira bakururuka mu ndege ugize gute ubareba mugahoberana kandi iyo geste akaba ari nta nundi muntu uri kuyireba akaba ari nka kwa kundi marayika yabwiye gusura Aburahamu oya kwa kundi marayika yabwiye abigishwa bararamye sibyo Yerusalemu yari iteye imbere icyo gihe ari activity abantu bigire mu masoko abandi gukora ibintu bitandukanye abandi nabo bameze gucyo ngo bari kureba umuntu urazamuka sibyo abantu banyira atariko izi ndindagizi ziri mu biki batariko umuntu wacu aragiye batisari ati singuri ari kugenda abantu bakarera kanda none nabo bagezaho bavuga ati kwa mugari twaba twasaze uyu muntu turareba twenyine nta wundi muntu nabambaye marinete batamureba uyu muntu ni gatiki burya batabawe na marayika araza arabwira tuko mumubonye agenda rero niko azagira gute azagaruka basa nk'abagarura gatima banibuka n'ibyo baganiye abasezeraho bati rero wa muntu koko yagiye ngo wo gushyingura mu ivatiri ya Pasiteri hari harimo abantu bane bari buzuye 2 barashyinguwe abandi 2 wabuze aho bashyinguwe rero uri kuri kamera mbivuze aba YouTube bo mu Rwanda uzi ko bacana itoroshi waba ubizi noneho amakuru za empire zizi gushakisha amakuru sibyo noneho ngewe bace mu gikari bayambaza ibi tubibwira abantu rero kugira ngo babyumve bumve yuko hari abandi bantu batabonwa kandi bafite Bibiliya mu rugo zabo umva batse abantu mu giterane cy'uwitwa Chris bari barimo ibi ndaza kubikorera ikiganiro ndaritse abantu bazi kukireba hari igisiga cyamanutse hamaze kuvuga trompete ya 6 mu giterane cya Profete Chris hazi igisiga kinini amatara zimye kiza cy'ubwacyo gicanye udutara duto twinshi tumeze nk'imuri za telefone abaturage bari bamaje gucana byishimo buretse gusuje neza kandi nguhaye ikaze ubuntu bw'Imana n'urukundo rwayo bibe ku buzima bwawe wowe wakoze subscribe kugira ngo ujye udukurikira uko bwije nuko bukeye ngewe nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda hanyuma kuri kamera uri kubona no mugabo bamwita Byishimo Official izina ryaragufashe byarangiye ni Byishimo Byishimo Official ya turashima Imana Robert arashize iminsi ariko kabisa banagiye nkagendera umanza nawe uragura kubera burya abapfumu nibo bagira amatariki ubu ugiye mu biganiro ushobora gusanga igihe duheruka gukorana bishobora kugwa muri 22 na 23 tabaneza se tabaneza oya ariko buriya abapfumere gaye n'ubupfumu bwera nka buriya bwa ba Kristo ndi ku Mana ubupfumu bwa bazita magie blanche wawe ntuza wa undi
ahubwo ngo arabayoboye. sibyo buriya ni ubupfumu bwera amajibura. Ariko ubu ngubu twaranabuhagurukiye, ubupfumu bwera twarabuhagurukiye. Buriya ngo nibwo bubi cyane kurusha buno buri black. Maji black. Hari ikintu cyadutse nyuma ya jenoside, abantu bakundaga gukurikira shoshome itangazamakuru. Hari ikintu bitaga ngo tombora ya Erikave. Noneho rero bakavuga ngo muri tombora ya Erikave, ngo muri tombora ya Erikave ngo ibintu ngo bise ngo birashashagirana, bise bakakwereka ko amahirwe ngo asigaye ngo muri Erikave. Nari nkiri muto rero nkagira amatsiko yo kumenya Erikave ni iki. Sasa nza kumenya ko eri bivuga Imana, umwuka eri bivuga umwuka, ni umwuka ariko w'ubushobozi. Ntabwo ari uyu mwuka wa oxygene cyangwa se carbonique, oya ni umwuka ariko w'imbaraga. Oya ntabwo ari umwuka w'imbaraga, ni umwuka hari ikintu bita persona. Sibyo, ni umwuka urimo nyine ubupersone, urimo ubumuntu cyangwa se uyu bundi ijambo eri mu gihe burayo ni bivuga Imana. Bivuga Imana. Noneho Imana Erikave rero byavugaga ko arandi mahirwe ari kugenda azanwa n'Imana yo muri Kave. Akaba ari nayo mpamvu ndagira ngo abantu banabyumve ku kintu cyitwa Imana yo muri Kave. Ubwo Erikave z'uyu munsi nabonye umuhungu hano ushobora kuza kutumenera amabanga, kandi warabivuze, kandi ibi bintu narabivuze, abantu banera amabuye. Ndabona igihe kiraje kandi kirasohoye. Abantu bavugisha ukuri. Kandi buriya ndabyibuka hari uburyo hajyaga habaho abantu ugasanga umuntu acumbikira abantu, noneho wajya kubona ukabona nk'umwana umwe yagiraho akarambirwa, yazaba araganira n'abandi akavuga ati mu rugo ibintu mbonayo, mu rugo hari ibintu ibi n'ibi, mama yavuze cyangwa papa. Ibi bintu rero tugiye kubona ukuri. Byishimo rero mureke nisesengurire, sibyo? Nihera abantu amakuru, sibyo? Atariho ivumbi. Nyuma yaho umugore umwe, reka nze nkubwire, uzi ko ukuri kw'ibyo tubona ntaho guhuriye n'ukuri kw'ibiba biriho, nta hantu bihuriye. Sobanura icyo kintu. Ubu se wamenya ko nyakwigendera inzahuke, uzi ko yapfuye se? Imana imutuza heza n'umuryango wo komere. Ubu se wigeze ubona umuhango wo gushyingura uretse ntuza wa muhungu w'umuhanzi w'ibyumba regionali wari ururembo rwa Gicumbi, Pasiteri Vedaste, umugabo w'imfura. Vedaste yagiye watabarutse ninde? Oya, Pasiteri Vedaste Habyarimana. Niwe wagiye gushyinguza nyakwigendera. Umuhango narawukurikiranye n'itangazamakuru rihari. Uzi ko umugabo n'umugore bari muri iyo vatiri, hari umuhango wo gushyingura wabo wigeze ubona? Hari uwaduha ka video, hari amafoto yabo wigeze ubona kuri? Hari abantu badafotogwa, hari abantu badafotogwa, hari abantu kamera idashobora gufata. Gutumye natekereza byinshi. Reka nkubwire ntabwo njyewe sindi uze kuvuga ku nzahuke. Ni umugabo w'ibigwi arazwi, sibyo? Ni umugabo w'ibigwi, sibyo? Nta kuntu kandi udatuma ntekereza byinshi. Nakubwiye ngo ubu Uganda mu bitaro ntabariyo. Nakubwiye ngo Pasiteri Theo yarakoze imyaka ibaye 2 irenze atabarutse, sibyo? Yarakoze. Imana izampa imbaraga nkize n'ubuhamya ndetse bwiza pe nk'ubwe, n'umuryango we n'abana be bashobora kuzakomeza kubaho n'abuzukuru be babeshejweho n'ibigwi by'igitsitsi bakomokaho. Ariko reka twigire inyuma y'amarido ahantu abantu batabona. Hari abantu badafotogwa nk'uko nabivuze. Hari abantu badafotogwa.
imyirondoro yabo udashobora gupfa no kuyishaka ngo uyibone, ukaba utayibona, ku buryo bapfa ntibahambwe, sibyo? Ku buryo bapfa batapfuye, ku buryo bapfa batapfuye, abantu mukavugana ukumva amajwi yabo, bakaguha amafaranga, bakaba bayaguha rwose pe, ukabona taransifa ukayabona, bakajya gukatisha indege ariko ntayo bakatishije, ku buryo ushobora no kujya gushaka muri Rwanda cyangwa muri Kenya Airways imyirondoro y'abantu bakakubwira bati abo bagenzi ntabigeze bakandagira mu ndege yacu, kandi wajya kubakira bakururuka mu ndege ugize gute ubareba mugahoberana, kandi iyo geste akaba ari nta n'undi muntu uri kuyireba, akaba ari nka kwa kundi marayika yajyaga gusura Aburahamu. Oya, kwa kundi marayika yabwiye abigishwa bararamye, sibyo? Yerusalemu yari iteye imbere icyo gihe, hari agitivite, abantu bigiriye mu masoko, abandi gukora ibintu bitandukanye, abandi nabo bameze gutya ngo bari kureba umuntu urazamuka, sibyo? Abantu banyura atariko izi ndindagizi ziri mu biki, batariko umuntu wacu aragiye batisari, ati singuri ari kugenda, abantu bakarera kata, none nabo bagezaho baravuga ati kwa mugari twaba twasaze, uyu muntu turareba twenyine nta wundi muntu, n'abambaye amarinete batamureba, uyu muntu ni gatiki, burya batabawe na marayika, araza arabwira ati uko mumubonye agenda rero niko azagira gute azagaruka, basa nk'abagarura agatima, banibuka n'ibyo baganiye abasezeraho, bati rero wa muntu koko yagiye. Ibi tubibwira abantu rero kugira ngo babyumve, bumve yuko hari abandi bantu batabonwa kandi bafite Bibiliya mu rugo zabo. Umva aba bantu mu giterane cy'uwitwa Chris bari barimo, ibi ndaza kubikorera ikiganiro, ndaritse abantu bakurikira ikiganiro kiraca kuri Prince, kuri Byishimo Official no ku Mubumbe, bazi kukireba. Hari igisiga cyamanutse hamaze kuvuga trompete ya gatandatu mu giterane cya Profete Chris, haza igisiga kinini, amatara azimye, kiza cy'ubwacyo gicanye udutara duto twishi tumeze nk'imuri za telefone, abaturage bari bamaje gucana. Byishimo buretse ubwo nyine twemere ko turakora ikiganiro kwacyo, ndashaka urumva uyu muhungu wavuze ataratubwira ukuri, kandi koko buri umuntu uba warabaye kuri tera arakuvuga, sibyo? Ngewe nabanzaga kukubaza umuhango wo gushyingura mu ivatiri ya pasiteri hari harimo abantu bane bari buzuye, babiri barashyinguwe, yego, abandi babiri wabuze aho bashyinguwe. Shange rero uri kuri kamera mbivuze, aba YouTube bo mu Rwanda uzi ko bacana itoroshi, waba ubizi se? Noneho amakuru za empire zizi gushakisha amakuru sibyo, noneho ngewe bace mu gikari bayambaza hasi kaza kubatwara bakabashyira no muri morgue, noneho wamara kubashaka wabashyira muri morgue bikaza kurangira ba bantu noneho muri morgue n'ababuze, kuko nta identite ntayo baba bafite ya hano ku isi, baba bari muri monde spirituel. Najya noneho numva ya mukino wa sinabyaye njya ngo kuvuga, baba bari muri monde spirituel. Avuga ati ngewe umushizi urwango hagati y'urubyaro wowe wa mugore we n'urubyaro rwa Ntuza, muzajya mukina sinabyaye rw'ubutanga ku mutwe w'agacura, urumva igitsina cyashyiramo ubumara hejuru cyane, siko njya ndumva. Hari igihe abantu rero bakina, abantu bajye bakina mwana, abantu bafite ubuhanga bafite ubushobozi n'uburyo, kandi ubwo buryo ni uburyo bwo kugira ngo tubayoboke. Reka nze nkubwire, ubona ukuntu abantu baryama ku umuntu si nyina, umuntu si se, si mwene nyina, si nyirasenge, si nyirasenge, ntamugaburira saa sita, ntamugaburira nimugoroba, gusa umuntu waramuyobotse, ariko wamara kumugeraho ubwe
ukinjira muri we kuko urumva ubundi abantu bagomba kwinjira muri Yesu sibyo ariko aba bantu bafite imbaraga kugera ku rwego umuntu mwinjiramo bo ubinjiramo akakubohesha umugozi ku buryo unamuvuga nabi ubwo akaba yajya no gutanga ikirego kuri Robert yamvugiye dadi nabi cyangwa mami aho kugira ngo umuvuge nabi wavuga nabi ise wamuvuga nabi ise w'uwo muntu. izi ni imbaraga zidasanzwe zitagaragara. Ibaze ku buryo umuntu afotora igitsina cye yego akakikoherereza bakavuga atakira reba nawe fotora icyawe zose nawe fotora icyawume uyu muntu wafotoye igitsina cye akakikoherereza byarangira ejo mugahurira mu rusengero akakubwiriza ugashimira Imana ukashimira Imana ukabona ngo ni porofete wawe akaguhereza ifunguro ryera ukarya udashobora gutekereza ibyo bintu by'ubupfu n'ubugoryi uwo muntu yakoze. Ibaze prince ibaze tekereza uwo muntu imbaraga bafite ibaze ubwo ntangiye gutekereza sibyo abantu nibahumuke barebe ntangiye gutekereza abantu nibahumuke barebe umuhungu yagize ati hari umugore mwiza w'inzobe n'undi mwiza wirabura nka Robert ati hano i Kigali ati barabakozamo sibyo ndabagarise koko ariko nanjye ndebye mbona babinjiyemo ni benshi we uyu mutipe we yavuze ati ni iseta ubundi buriya hari ahantu bita mu Gakinjiro sibyo we yahagereranije no mu Gakinjiro yavuze ati nge bakinjaga abantu ndeba ariko nituvuga gukinja abantu ntago ari ukubatera ibyuma gutera abantu ibyuma abanyamwuka baraza kubyumva aravuga ati nge bakinjaga abantu ndeba yavuze amagambo akomeye kandi ibi bintu narabivuze oya nanjye muramivuga narabivuze ndavuga ni icyo gihe nivugiraga Zambia yego naburetse nabwo ndaje nongere mbahandi makuru yo muri Zambia na Mozambique ariko ngo nyine ngo na wa mukobwa wacu muri Zambia karariwe turaje mu kanya reka twikomereze hariya mu Gakinjiro aravuga ati ibaze ati hano ku iseta yacu uriya mutipe urabizi ko niho yakoreraga sibyo aravuga ati aha ku iseta yacu ubwo imbaho zajyaga zigemurwa ati nta muntu ntago twe dushobora gukora urubaho kandi uzi ko dukenera intebe abantu bagomba kwicaraho dukenera ibitanda dukenera utubati dukenera ibintu atari kwaha ntabwo dushobora ntabwo boss ashobora kubaza urubaho kandi si uko adafite ubushobozi bwo kurubaza ibaze nk'ubu igihugu cy'u Rwanda bazi neza ko abanyarwanda turi kubyara kuba mu Rwanda badashobora gushyiraho fakirite ya edikasiyo ugasanga dutoza abagoronome abaveterineri abadogiteri ariko abantu bazajya kwiga uburezi tugahora dukoresha abantu bizu abarimu bavuye i Bugande Kenya Tanzania Kongo n'ahandi nta kibazo kiba kiri mu Rwanda wavuze ko wamwanira ngo witereka bakizengutamo n'inzoga y'itende none iwacu hari umugabo yize mu Burusiya agera ku rwego rwa dogitora arangije ngo hari ibintu babagaburiraga ku buryo wabaga uri umunyamahanga wagombaga kugumayo ntibumve yuko nyine ugomba kuza ngo ubwo bumenyi butange mu gihugu yari yarije ibintu bya yari enjeniyeri noneho we yanga kuguma mu Burusiya rero arataha afata umwanzuro wo gutaha agezeyo rero ageze mu Rwanda
kaga systeme mu Burusiya bahita bagira gute bahita bagafunga bakora bagafunze yemerera gutyo yarabyukaga akiyicarira iwe kwirembo agafata radio yose akayifungura yarangiza kongera akayiteranya twese tugakoma amashyigo n'umuhanga agafata televiziyo akayifungura utuntu twose dushyira hariya akongera akaduteranya akayatsikaka ariko nta musaruro agomba gutanga akagenda akajya ku kigo cy'amashuri akinjiramo akandika ku kibaho ibintu by'amaforomireri yize by'abadogiteri abanyeshuri n'abarimu batuye n'umuhanga yize mu Burusiya ariko mu Burusiya baragize gute baramurangije kugira ngo atazaza ngo atange umusaruro mu gihugu mu gakinjiro uyu muhungu yavuze nta muntu wahavuye ngo yongere agire ikintu amara kandi koko nagabeshya wenda banabeshya oya nagabeshya kankubwira impamvu atabeshya ariko ibivuga ngiye nagiye mbona abacuruzi bajyayo mu gakinjiro bakagenda bafite imnimba ubona ko imari hari ariko sha kuvayo ndakabyara noneho aba bantu u Rwanda rwakomeza gukoresha abarimu bavuye ahandi rudatoza hari amashuri ntibatoza abarimu igihugu ntikiba gifite ikibazo noneho umwarimu uje mu Rwanda wese akaba nk'umusazi akava i Buganda ari muzima yaza yakwigisha akaba atasubira i Buganda gusa Abagande cyangwa Abatanzania bakajya bahora bohereza abarimu baza kubera umushahara muremure hari umushahara mu gakinjiro umeze neza kubera umushahara kubera ibiryo byiza kubera ku buryo hameze clientele ihari ibi rero twarabivuze turavuga tuti cyanze bikunze umungu ariko nadapfa shado nagapfa reka nkubwire ko ngimbe baziravuze yishigishiye ararusoma aya nta kintu yaba nta kintu aba ngo nta kintu aba tugomba no kujya ku mavi ngewe ze oya ngewe icyo ndamukorera uretse ngewe icyo ndamukorera ntabwo ngewe nari navuga sibyo ngewe sindavuga nanjye ngiye gukora episode 10 kuri aka gakinjiro sibyo ndakoraho episode 10 kuri aka gakinjiro kashize mu mavuta mwaragatwitse sibyo kuri aka gakinjiro karashya sibyo kugeza ubwo umuntu w'umubaji w'umuhanga birangira agiye korora inkwavu akaba atashobora gufata inyundo n'umusumari ngo abaze akore n'itabureti babyita gucura igikoresho cy'icyubahiro basi ngo akore itabureti nibura umuntu yakwicaraho mu gikoni bikarangira agiye gucuruza korora inkwavu ngo zo kujya ngo zikora mu mahoteli kugeza ubwo abantu b'abahanga birangira rwose pe umuntu arangiye finifi ariko uyu mutipe nawe yaravuze ati ni hahandi ati nabahishiye kera igihe kirageze ati igihe kirageze kandi nakuriye Imana ikora igihe kirageze kugira ngo mvuge ibyo nabonye kabisa kuko yaravuze ati ngewe niwo nkorera ngewe nari impari aravuga ati nge nabonye abantu baza ari bazima bataha ari indembe nabonye abantu baza ari abanyembaraga bataha bacitse umugongo iyi corone verticale yaravuyeho yacitse tinabonye abantu baza bavuga bataha ari ibiragi tinabonye abantu barya ibyo bariye bikabaga sibyo igogora riranga babi bibazo kugira ngo abantu bambara imyenda abo bapfanye nabo sinongera kubabona kera hari umugabo wabaga iwacu yarapfuye yarigendeye bajyaga bavangwa araniga mbere ya jenoside yakorewe abatutsi hariho icyo kintu bajyaga bavangwa abantu baraniga none bavugaga ko ngo aniga noneho uwo musaza yari n'umukire afite n'amafaranga ariko abantu bakibaza bati uyu muntu yari umwarimu muri primaire umwarimu ugura imodoka
akajya ku ishuri atwaye ivatiri ye nziza ya benzi akayiparika ariya deregiteri w'ikigo ntayo afite. Ba bantu kera habagaho deregiteri w'ikigo yitwaga responsable w'ikigo, n'aba inspecteri, hakabaho n'uwitwaga inspecteur de l'arrondissement, hakabaho n'abo bitaga ngo ni ariko n'abadiregiteri babagaho nyine uko abantu bagendaga basumbana. Habanzaga abantu bitaga responsable, hakabaho uwo bitaga ngo ni maître principal, yabaga ari umwarimu ariko principal nyine wigisha ahantu hanini. Responsable niwe wavuga ko ushinzwe responsable yabaga ari nk'umuyobozi w'icyo kigo. Umuyobozi w'ikigo yabaga ari directeur. Responsable yabaga ari umuyobozi w'abarimu. Noneho hakaba maître principal yigishaga ku bigo byinshi. Hakaba ari umuntu wakabye yabaga ari umwarimu principal muri komine yose akaba akora mu myaka nk'ingahe. Hakaba hari uwo bitaga ngo ni directeur, hakaba hari uwo bitaga inspecteur d'arrondissement, hakaza na cadre, hakaza n'abo bitaga ni ba cadreri mu bintu bitaga ngo ni prefecture. Noneho abo bose uwari umurimo ukomeye yabaga ari inspecteur niwe wazaga na moto. Ariko uwo mwarimu we wigishaga mu wa gatandatu akaza na benzi, ivatiri ye nziza ya benzi. Mu rugo iwe hari igipangu cy'amatafari ahiye, amazu y'amatafari ahiye, amasima, hari n'amashanyarazi. Bakavuga atasarura umuntu wese ugiye iwe afite gazi ya biere primus ni gazi ya fanta, ku buryo wabonaga ubuzima bamo ukabona ntabwo ari ubuzima bwa mwarimu. Noneho bakavuga ko ngo aca amashu, guca amashu ngo kwabaga ari ukuniga, kwabaga ari ukuniga. Noneho rero bavugaga ko ngwiwe muri salo ngo hari ahantu yakirira abantu, haba hari intebe ngo z'amadiva. None imbere ngo akaba hari ahantu hashyeshe umukeka. Iyo rero ngo yaguhaga karibu ngo warinjiraga avuga ati mujye kwicara hariya, ngo ukagenda wakandagira kuri uwo mukeka ugahita umanuka umukeka ukagumaho. Urumva? Noneho ngo ugahita usangamo umuntu usarura, usangamo umuntu ahita agira gute ishu agira gute arikuraho. Akaba ngo yari afite wese ngo yari ifite metero ngo zirenga abantu bayicukuye no bavuga ngo bacukuye metero 30. Urumva metero 30 gushyiramo nako kanya. Kira rero ntago ari nk'ubu ngubu hari za ribu n'inzego zipereza n'iki abantu itangazamakuru avuga ati twabuze umuntu, bajyaga bavuga bati umuntu itwa kanaka yarabuze, ati hari n'undi itwa kanaka ngo yarabuze, bakavuga bati ngo ashobora kuba ngo barabanize. Ibyo bintu byose ariko bimeze gutyo bakavuga ngo hari n'abandi bantu babyihisha inyuma. Sibyo? Ubwo n'uburyo yanigaga. Hari n'abantu rero baniga ariko bataniga ubuzima, baniga roho, baniga imihamagaro. Ku buryo presi uba uri umuntu ufite ubuzima mu mwuka, ukaba uri umukozi w'Imana. Noneho waramuka ugeze kuri uwo muntu akaguha ikaze, akazagutumira ati nabonye ufite amavuta urimo Imana, ati haleluya, ati usenga Imana, ati gucira inzira, ati muri uku kwezi uzaze twifatikanye. Nawe ukumva nyine Imana ngo ikinguye amarembo, haba hari ibipangu byiza n'ingo zikomeye, ati nanjye ni poromosiyo. Noneho wajya kubona ukabona rwose akanyenyeri 182 ukabona barase nziza rwose ahantu uri butegeshe 3 ukabona 100 ari kugezeho, ati mufate akamoto mugere hano, ati ibindi tuzabivugana murangije gukora umurimo. Cyo gusoma muri Matayo 5 abarushye n'abaremerewe nimuze musange Yesu arabaruhura, azamuka umusozi ahamagara abantu. Ibyo ni ibintu byoroshye, kugenda ugahamagara, kugenda ugahagarara imbere y'abantu kavuga uti hariho Imana ikora iby'Imana, hari Imana ifite imbaraga, nta muntu wayiringiye ngo akorwe n'isoni, nta wayikoreye ngo yikorera amaboko. Ndashaka kukubwira Imana yakuye Dawidi mu
butayu Bibiliya ivuze iki? ikamuzamura. Imana yakebereye igaca kuri bene nyina, harimo ba Minadabu, harimo ba Eliyabu. Uyu munsi Imana ikazana umwana mutoya w'inzobe utaruzwi muri karitsiye, ikamukura mu butayu aho yari yaraciriwe n'umuryango. Haleluya. Ati umunsi Imana ize gukebereza, ize kudepasa, idepase abanzi bawe, idepasa abarozi, ice kwa nyokorome, igenda ica ku baguhiga, abisha amahirwe yawe, ibakebereze ibyo so na nyoko bataguhaye, nirangiza igusanga aho hantu wumagariye. Ndabona ikuzanye. Ati Dawidi ageze aha hantu igiye kukugeza, atumva uko yavuze. Yaravuze ngo nubwo so na nyoko bakwirengagiza, ariko Imana, ati mukozi w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bivuze iki? Iravuze ngo Uwiteka atunganye ameza yawe mu maso yabo. Drone irarora nuko arangiza akavuga ati ndimo ndabona ama esikariye azamuka maremare. Ndumva umwuka wera ambwira ngo muhaguruke tuzamuke esikariye, tugende. Ndabona etaje ndende, hejuru hateguye neza, ndabona abamarayika hejuru muri etaje, ndababona hejuru, ndabona ibintu byiza cyane. Bibiliya iravuga ngo iby'amaso yawe atabonye n'iby'amatwi atumvise n'iby'Imana yaguteguriye. Iyi ni isaha, ndabona isaha ku gikuta hariya. Imana yavuze ngo iyi ni isaha buri wese nazamuke esikariye, indaya zirimo zizamuke, abasambanyi bazamuke, abarozi bazamuke, mwese muzamuke. Aha hantu Imana irambwiye ngo yahahaye umugisha. Uko waza uri kose ntabwo ari ngombwa kwihana, si ngombwa kwatura. Uko waba wambaye kose, uko waba wambaye kose, uko waba urya kose, ibyo waba byose, aho waba uvuka hose, imisatsi ntacyo ivuze, pasuwa ntacyo zivuze, ayo mahene ntacyo avuze, upfa kuba wakandagije aha hantu. Uyu muntu dore nyiraha ngaha, uyu ni umunyamugisha, uyu ni umunyamugisha, uyu ni Mose. Uko Mose yambukije Abisirayeli inyanja itukura, Imana irambwiye ngo jya imbere y'ubu bwoko ibukuye mu bibazo. Tambuka bagukurikire, tambuka. Haleluya. Ibibera mu Gakinjiro. Noneho mushumba uva ukuntu ivuganye nanjye. Ariko rero buriya urumva nanjye ntazi kubwiriza cyane kabisa. Ntazi kubwiriza. Akaba no mu Gakinjiro muri ari abantu bagira ngo nimwe muzi kuvuga mwenye, tuza ngo kuri YouTube ngo nta kintu ngo tuzi kuvuga. Ubwo so urumva mbabeshye ntababeshya soko, ubwo urumva ntabakubira, urumva ntafata igihumbi, urumva ntabakubira na zero. Iyo ikinze ntawe ukingura, kandi iyo ikinguye ntawe ukinga. Amagambo asize umunyu, amagambo aya magambo se nananirwa kuyavuga. Hari umuntu uherutse kumuhamagara ari muri Canada, arambwira ngo musenge Davine ko ndabona divorce wawe. Ahita mboroka ngo mvuze ibintu bibi. Ntayizaba, nzakugaya bitinde bitebuke. Nzakugaya uri kumamagara tumugabo ko ndabona yabengutse umugore w'umuzungu ko atangiye kujya mara gatatu adataha. Nzakugaya. Ujye ujya mu Gakinjiro. Nuko ubwo rero umuntu yahagera akinjira agaca kuri iyo tapi. Uyu muhungu ariko ampaye uruvugiro, mbateguje, reka nerekere ku musozo w'iki kiganiro, mbateguje episode 10. iya introduction. Iyi ngiyi ni introduction, ntabwo icyo ari ikiganiro. Ngiye gukora episode 10 na Robert. Uyu munsi ni kuwa gatatu.
episode tuzazitangira umusibe ejo ku wa kane. Ejo nzajya kwakira ejo nzaba ndi mu banyeshuri banjye bavuye mu ishuri bashakira ka vandarateri ngo ubwonko buhore kuko mfite batatu barangije ibizamini bya segonderi bisoza umwaka, bakushyiraho ka climatiseur kugira ngo ubwonko buhore. Ku wa kane ku wa gatanu episode 10 ziratangira kabisa. Tayari twinjire mu gakinjiro neza n'imikeka tuyegureho tugati kicyobo. Nzabaha amakuru imbaho bazicore, nzabaha amakuru ya pisine n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Nta kintu cyahishwe kitazahishurwa sibyo. Uko bizagenda kose na Yesu ubwe yaravuze, Bibiliya iravuga ngo n'abamuteye amacumu bazamubona, nabo bazamureba bavuga batuye umugabo twishe. Ni Gorogota, umukapiteni wo mu ngabo z'abaromani ngo hitwa Rongiriyo Kajisho bari barahamucire buriya ngo kubera ko afite bene wabo w'umukoroneri ukomeye hejuru. Ubundi ntabwo abaroma bajyaga bagira abasirikare bafite ubumuga. Iyo wagiraga ubumuga barakudemobilizaga bakakohereza i Filipi, niwo wari umudugudu w'abantu z'abavetera. Uretse ndaje mana we ikiganiro gikurikiye n'umudugudu w'abavetera. Yego, ni umudugudu w'abavetera. Tubabwiye ko hano Kigali hari umudugudu w'abavetera sibyo. Noneho bakamujyana i Filipi, ni wari umudugudu w'abavetera. Bari baroroherejwe, hari amishopu bahahiramo amazi byose bihari, bakabafasha kubera ibigwi byabo byahashize. Noneho rero uyu nguyu yafashijwe na mwene wabo w'umukoroneri, aravuga ati reka mujyane Gorogota, hari aho nta bashyitsi badusura ngo bazatunenge ngo dufite ingabo zifite ubumuga, kamwohereze i Gorogota ajye yibambira abantu. Amuha paratuni rero y'abasirikare 40 agomba kwijyanira i Gorogota. Aravuga ati ntuzahava, urajya uhavugiye pasi mu rugo gusa. Noneho rero kapiteni bazamuzanire Yesu ati iki nicyo bavuze ngo ni icyana cy'Imana. Ati buretse ndakwereka. Yaramukubise. Yesu inyota iramuzengeza, aravuga ati wampaye icyo kunywa. Aravuga ati mumuhereze kuri Sipongo. Oya, mumuhereze vino muri Sipongo. Mumuhereze vino. Vino ni ve aigre. Yes, abantu mwize shimi. Ve plus aigre ni inzoga y'umushari. Ni ikintu cyavuyemo ibyo bita ngo ni fermentation alcoolique, hagatangira icyo bita fermentation acetique. Kiba rero cyaramaje kugera 100% iyo harimo acetique, kiba cyarabaye vinaigre. Ujya nuko babivuga bihuta ariko ni ve aigre. Ujya Yesu icyo bamuhaye rero ni vinaigre. Niyo bita ve y'umushari, nicyo bita vinaigre. Noneho bazana Sipongo ni icyangwe byangwe byera. Hari ibyangwe basarura abantu bakaraba murabizi. Hari ibyangwe kera byasarurwaga mu murima. Nicyo bafashe ngo bagicomeka mu rubingo, bagishyira muri iyo ve. Noneho bafata cya cyangwe, nta gakombe ntaki, bashumba umwami wanyu mwumva uko yanyoye, namwe murebe uko murya. Kandi arakababwira ati mumbere urugero. Dusoze ejo bundi nayo kuvuga uri kumva hano mu gakinjiro hari ukuntu bajya babwiriza abantu. Ntabwo ari we bakora. Nyine wese gatoya kagatugire wa mutima nk'uri muri Kristo Yesu. Ati ya mutima dushaka n'uwa Bill Gates, dushaka umutima nk'uwa Elon Musk, dushaka umutima nk'uwa Sina Gerard. Nayo iyo mitima yari muri Kristo Yesu ntabwo tuyishaka. Abashumba bo mu Rwanda babaye nka Sina Gerard ko amatorero yabaho neza. Sina Gerard hani rurindi wacu. Uriya ni intumwa y'Imana. Reka dusoze ikiganiro. Noneho rero uyu mukapiteni tumusoze. Kapiteni birangira gute? Arangije kumubamba, aravuga ati arebye ku isaha abona bari gukererwa isabato. Urumva yagomba kujya mu isabato. Abadive mu byumva ibintu mwakoze. Mujye murangiza muze abantu bo mu isabato babikoze nagara abadive. Muze na 27e jour. Sabato. Oya n'abantu bo kwisabato babikoze nagarabadive. Noneho abadive n'abasabato biratandukanye. Barije baza bankangisha ngo nta sabato ngo nizihiza ndamaze. N'ibintu bakoreye umwami mwakoreye Yesu. Hari n'abandi ngo birwa mu bungana mu gatuza. Noneho aravuga ati mu micumu ngire vuba musoze nigire ku isabato. Abafashe icumu rero sibyo ibyago bikuviremo ibyishimo muvandi sibyo. Reka duhanurire n'abantu ibyago bikuviremo ibyishimo.
ibyishimo. Yego. Kuba umugabo yaragutaye bikuviremo umugisha. Yego. Kuba umugore yaragutaye bikuviremo Imana umugisha. ikugirire Kuba neza. uri imfubyi bikuviremo umugisha. Sibyo, kuko Samusoni yishe intare akuramo ubuki. Sibyo, Daniel bamutaye mu rwobo rw'intare akuramo poromosiyo yari uwa gatanu aba uwa kabiri ku mwami. Yego. Saduraka Meshake batawe mu muriro bakuramo amahirwe baba ibihangange mu gihugu. Yego. Ibyo bihurimo bibi Imana nyiramahoro Amen. igukuriremo umugisha. Uyu mutipe nawe yateye Yesu icumu, ari muterana ubugome, ahekenya amenyo, arakaye, ashaka kugira ngo amwica murangize ko Yesu yari yanze gupfa, amuhwanye ajye mu isabato izuba ritararenga. Akimukubita icumu mu mutima, urumva amaraso y'umusore aba afite speed. Amaraso ya Yesu ahita atungereza uwo mutipe mu jisho, arebye aravuga ati ndarimuteye. Ababonye ari kureba, ahamagara abasirikati, nyamara koko uyu muntu yari umwana w'iki? Yari umwana w'Imana. Ahamagara mushuti mwene wabo w'umukoroneri ati nk'uri Gorogota, icyanjyanye n'agakiza ndakabonye. Haleluya. Nuko arataha bamudepruinga mu mujyi Roma, nawe agubwa neza, aravuga ati haragapfa Yesu nkareba. Kuba Yesu yarapfuye ukaba utareba aba bantu bo mu gakinjiro, Yesu yarapfuye utareba abandi ku Mana Kristo ibintu barimo gukora. Najya numva bw'abahanuzi bwa Vuye mu kiganiro. Igendere.